Hashize imyaka 30, si iminsi 30 gusa. Bityo rero uretse insanganyamatsiko y'uyu munsi, igihe kirageze ngo dusuzume aho tugeze, turebye tumaze kugeraho. Mbonera no gushimira abashakashatsi bose, abarimu n'abashakashatsi, abahanga mu guhanga udushya n'ubuvumbuzi ku mirimo ikomeye bamaze gukora, nubwo bahura n'imbogamizi zitandukanye mu rugendo rwabo. Mu gihe kimwe nabaje minisitiri impamvu ubushakashatsi busaba amafaranga menshi, yampaye urugero rworoshye kugira ngo basesengure uturemangingo tumwe na tumwe. Biba ngombwa yuko bajya i Burayi kuko ariho babonye ibikoresho bigezweho nka mikroscope za electronique n'ibindi bikoresho bya laboratoire. Uwo munsi nibwo nasobanukiye ko igihugu cyacu kidafite bimwe mu bikoresho by'ingenzi bikenewe mu bushakashatsi. Niyo mpamvu nafashe icyemezo ko mu mwaka wa 2026 nibura mu gihembwe cya mbere ibyo bikoresho bigezweho bizaba biri muri Burkina Faso. Na Jean kandi kugira ngo mbabwire ko mbashimira kandi bashyigikiye, tuzakora ibishoboka byose kugira ngo abafite ibitekerezo byo guhanga no kuvumbura babone uburyo bwo kubishyira mu bikorwa. Hashyizweho urubuga rwitwa Faso Ambud kugira ngo abantu benshi batangiye kwiyandikisha icyaha, kuko niyo uguze ikoranabuhanga bavuga ko bari guhaye. Ntabwo baguha amabanga yose y'uko ryakozwe, ariko ibyo ntabwo bikwiye kuduca intege. Tugomba kwizera ubushobozi bwacu. Ndashaka kandi ndabatera inkunga, ariko ntitugomba kugarukiraho. Uyu munsi ndashaka kuvuga ukuri nta buryarya, cyane cyane ku rubyiruko. Intego ni ukubakangura. Ni ukuri Afrika niyo nkomoko y'ikiremwamuntu, kandi ibyo byemejwe n'ubushakashatsi. Ariko niba ariko bimeze, kuki Afrika ari isigaye inyuma mu iterambere? Icyo ni ikibazo gikwiye kugibwaho impaka mu bitangazamakuru no mu nzego z'ubushakashatsi kugira ngo dusobanukirwe impamvu byagenze bityo. Hari ikitagendekeye neza, niyo mpamvu Burkina Faso yahisemo gukora impinduramatwara. Iyo mpinduramatwara si ya politiki n'imyumvire gusa, ahubwo ni y'ubumenyi, ikoranabuhanga, inganda n'iterambere muri rusange. Ntidukwiye kuguma mu magambo gusa tuvuga ko twiyubakira ku bushobozi wacu. Tugomba kubishyira mu bikorwa. Imana yaremye abantu bose kimwe, iduha ingingo z'umubiri zimwe. Ntekereza ko benshi muri twe tudakoresha n'igice gitoya cy'ubushobozi bw'ubwenge bwacu. Ubwo bushobozi butezwa imbere no gukora cyane, ariko tugomba kwemera ko benshi muri twebwe turangwa n'ubunebwe. Et c'est en travaillant qu'on arrive à exploiter le potentiel du cerveau. Mais reconnaissons que nous sommes beaucoup paresseux. Nous ne travaillons pas. Certes, à partir d'un temps, regardez même au Burkina. Hari igihe twemera inyigisho zitubwira yuko umuntu atagomba gukora amasaha arenze 6 cyangwa 8 ku munsi. Twarabishyigikiye kandi turabirwanira. Ariko se twizera dute ko twaziba icyuho cy'iterambere dufite kandi dukora dutyo? Prendre ce genre de droit, si je peux dire, et vouloir pouvoir rattraper
le retard que nous connaissons. Aujourd'hui, nous faisons travailler des entreprises. uyu munsi hari ibikorwa biri gukorwa amanywa n'ijoro. Imishinga yajyaga imara imyaka 3 birangizwa mu gihe kitarenze umwaka. Hari n'iyagombaga kumara amezi 10 ariko igakorwa mu kwezi kumwe. Birashoboka rwose iyo abantu bafite ubushake bwo gukora. Vous savez, ils sont venus nous flatter, nous endormir avec beaucoup de concepts. Il va falloir s'en Hari ibitekerezo byinshi twazanyweho byatumye dutekereza nabi, biradusinziriza. Tugomba kubivamo. Ni nabyo bivuze impinduramatwara nyakuri. Niba dushaka kugera ku bandi mu iterambere, tugomba kugera ku gukunda umurimo. Afrika ntabwo ishobora kuba inkomoko y'ikiremwa muntu hanyuma igahora inyuma. Imana ntiyaturemye turinjije, yaduhaye ubwonko nk'uko abandi bafite. Ikibazo nuko tudakoresha ubushobozi bwabwo uko bikwiye. Abafite ubwenge budasanzwe akenshi baratsinda, ariko kenshi usanga ibihugu bikomeye bibakurura ngo bajye kubakorera. Hari abakora kubera kubura gukunda igihugu, abandi bakagenda kuko batabonaga aho bakorera neza iwabo. Turashishikariza abafite ubushobozi bwose kugaruka bagakorera ibihugu byabo n'abavandimwe babo. Ndashaka kubwira urubyiruko amagambo ataziguye. Nimukanguke. Guhora mu nzoga, kubyina, kuririmba no kwishimisha gusa ntabwo bizabateza imbere. Iyo myitwarire ituma dukomeza kuba abaguzi b'ibyo abandi bakora, abandi tugurisha umutungo kamere wacu ku giciro gitoya kuko tudafite ibyo twikorera. Naje gushishikariza abashakashatsi guhanga udushya n'ikoranabuhanga. Tugomba gutangira gukora ibintu bwacu. Dufata urugero rw'ibyo tubona muri iki cyumba. Hari amaventilateri azenguruka. Niki kibabuza ko urubyiruko rwa Burkina Faso rwazikora? Hari kandi amakonjesha. Niki kibuza kuyakora? Ese mubona abadukorera ari bo bonyine bafite ubwenge kuturusha? De aussi créer des brasseurs, de mettre une structure en place pour produire ces brasseurs. On peut au moins se copier. Voici les climatiseurs. Qu'est-ce qui nous empêche de le faire? Pensez-vous qu'ils sont plus intelligents que nous? La réalité est là. Comment nos ancêtres faisaient-ils? Abakurambere bacu bamenyaga gutandukanya ubwoko bw'ubutaka, bazi gukuramo ubutare, bakabutunganya, bagakora ibikoresho byabo. Mwambwira uko babigenzaga? Ese bo bari abanyabwenge kuturusha? Niki gitumwa twebwe tugenda turushaho guhinduka abanyantege nkeya mu gutekereza no guhanga? Icyo ni ikibazo gikomeye tugomba kwisuzumaho no gushakira igisubizo. Il faut se poser les questions et les mots les plus justes. Puisqu'ils le faisaient. Niba abakurambere bacu barabishoboraga, none se bakoraga bate kugira ngo bamenye ubutaka burimo zahabu, bayicukure kandi bayitunganye? Twese tuzi ko umuntu wabaye umukire kurusha abandi ku isi yabaye muri Afrika y'Iburengerazuba, cyane cyane muri Mali. None se byagenze bite kugira ngo mu myaka mike ishize dutangire guha abanyamahanga ibirombe byacu bya zahabu kugira ngo abari bo baza kubicukura no kubyungukiramo uko babyifuza? Biragaragara yuko abakurambere bacu bari bafite ubumenyi n'ubushobozi buhambaye. None se niki cyatumye twe tugenda dutakaza ubwo bushobozi? Sinshaka koroshya amagambo, niko kuri. Tuvuga ko turi impinduramatwara, kandi impinduramatwara nyayo ivuga ukuri nubwo kwababaza. Chaque mois ou souvent le trimestre, j'aime dire au ministre du Commerce de m'envoyer le point de situation de nos importations. Je regarde les volumes et les montants que nous envoyons à l'extérieur pour exporter des produits. Souvent, j'ai mal. Souvent, asseyez-vous et faites un simple calcul. Vous voulez une souveraineté économique? Faites un simple calcul, l'habillement. Si nous prenons 20 millions de Burkinabés, niba rero ni nayo mpamvu nshaka yuko twunguka. Ntabwo dushobora gukomeza kubaho muri ubu buryo ngo twizere ko tuzatera imbere. Ibyo ntibishoboka.
kenshi saba minisitiri w'ubucuruzi kunyohereza raporo y'ibyo igihugu gitumiza mu mahanga n'ibyo cyohereza. iyo ndebye amafaranga menshi asohoka ajya kugura ibicuruzwa byo hanze ndababara. nimwicare mukore imibare yoroheje. niba twifuza ubwisanzure mu bukungu, reka dufate urugero rw'imyambaro. dufate ko abaturage miliyoni 20 ba Burkina Faso buri wese akoresha nibura amafaranga 10,000 ku mwaka agura imyenda n'inkweto bitumijwe mu mahanga. ibyo bivuze yuko amafaranga abarirwa muri za miliyari amagana asohoka mu gihugu buri mwaka. ese koko twageze aho tudashobora kwicara ngo dutekereze buri kintu twese tumaze imyaka dutumiza hanze kandi twabikorera iwacu? njye simbyemera. si imyambaro gusa, hari n'izindi nzego nyinshi zigaragara yuko dushobora kwihaza. vuba hanasabye abashinzwe gahunda ya perezida yo guteza imbere uburezi kunyoreza gahunda y'ibikoresho bizashyirwa mu nyubako nshya za kaminuza n'amashuri makuru. nasomye iyo raporo nsanga hateganyijwe gukoreshwa amafaranga menshi mu kugura ameza, intebe, ibikoresho byo mu biro n'ibindi byose bivuye mu mahanga. nahise mbabwira nti hari amahitamo abiri: cyangwa ibyo bikoresho tubikoresha ababaji n'abasuderi bacu bakabikorera hano iwacu, bitaba ibyo nimujye mu ishyamba mutore ibiti byapfuye mubikoremo intebe zoroshye muzizane muri za kaminuza. Nous fabriquons ça nous-mêmes à partir de nos menuisiers, nos soudeurs ici, ou bien vous rentrez en brousse, vous trouvez tous les bois morts, vous coupez des tabourets et vous venez mettre dans les universités. hanyuma rero abanyeshuri bamara kwicara kuri izo ntebe zoroheje bakumva azibabangamiye, muri bo hazavamo abafite ibitekerezo byo gukora intebe nziza kandi zigezweho. cyangwa se dushaka ababaje n'abasuderi bacu batangiye gukora ameza n'intebe zigezweho, tubashyigikire. mbona ndetse uwo mushinga waratangiye. ibyo bivuze ko ubushobozi buhari. none se kuki ayo mafaranga menshi yakomeza kujya hanze kandi abaturage bacu bayabonera akazi imbere mu gihugu? murabishoboye. kuva umwaka ushize nabwiraga abayobozi ko niba bafite ameza cyangwa ibikoresho byo mu biro byangiritse babishyigikiriza amabuye kugeza ababo bakoze, cyangwa se bakazabisanura, cyangwa se bakabikora bundi bushya. nta muntu uzongera gutumiza ibikoresho by'akataraboneka byo mu biro abivanye mu mahanga, tuzabikorera iwacu. bityo rero umuntu wese uteganya gushyira mu ngingo y'imari 2026 amafaranga yo gutumiza ibikoresho byo mu biro bivuye hanze abiveho, ntibizemerwa. tuzakora ibikoresho byacu hano kugeza bigeze ku rwego rwiza twifuza. nta muntu uzabaho mu rwego rw'ubwiza buhenze mu gihe igihugu kitaragera ku rwego rw'iterambere gikwiye. ushaka ibirenze ibyo azabikoresha amafaranga ye bwite. umutungo wa leta uzibanda ku bikorwa by'iterambere. twishimisha cyane, kwiruhura ni byiza, ariko umurimo ugomba kubanza. hari politiki zigamije kudusinziriza no gutuma twibagirwa ibikorwa by'iterambere. reka mfate urugero. nta kibazo mfitanye n'abateguye irushanwa rya Miss University 2025. ndakeka ko watsinze yahawe ibihembo byinshi birimo sheke ya miliyoni 3 z'amafaranga y'amasefa ndetse n'urugendo rwishywe rwose ajya mu Bufaransa ku nkunga ya Campus France. ibyo biradusaba kwibaza ibibazo: n'ayahe masosiyete atera inkunga ibikorwa nk'ibi? ndashaka kubimenya. Ça vous dit quelque chose? Est-ce que Campus France finance votre événement ici? Ok. Quelles sont ces entreprises qui vous accompagnent et tout? guhera ubu ibigo n'amasosiyete bigomba kugira uruhare mu gutera inkunga ubushakashatsi n'ihangwa ry'udushya. ayandi mahitamo. Contribuer à la recherche. On n'a pas le choix. guhanga no kuvumbura si ibyo bize gusa. hari abantu batigeze biga ariko bafite impano idasanzwe yo kuvumbura ibintu bishya. niyo mpamvu dushyiraho ko ibigo bigomba kubamenya, byongera ubumenyi bwa siyanse kandi tubafashe kugira inganda zikora ibyo igihugu gikeneye. ntidushobora gukomeza uko twari dusanzwe. abatumiza ibyo bikoresho mu biro hanze ndabasaba gushaka ababaji n'abahanga bo mu gihugu bakabashyigikira kugira ngo bakore ibikoresho bifite ireme.
ntabwo bizongera kwemerwa ko umuntu atumiza ibikoresho byo hanze kandi yizeye ko leta cyangwa ibigo bya leta ari byo bizabigura. N'uzasanga hari umuntu ubikora azaba yishyize mu kaga. Tugomba gukora cyane. Mbere y'imyaka irenga 100 abandi bantu bari bamaze gukora za moteri n'ibindi bikoresho by'ingenzi. Natwe tugomba guhaguruka tugakoresha ubwenge n'amaboko yacu kugira ngo tugere ku iterambere twifuza. Ni iki twagezeho muri Burkina Faso? Hashize imyaka irenga 100 ibindi bihugu byari byaramaze kumenya uburyo bwo gushakisha peteroli, kuyicukura, kuyitunganya no kuyibyazamo lisansi, mazutu n'ibindi bicuruzwa. Twebwe se niki turi gukora? Hashize imyaka irenga 100 kandi bari bamaze gukora ifu y'amasasu, ibisasu, amasasu ndetse n'intwaro zitandukanye. Twe turi gukora iki? Hashize imyaka irenga 80 bari bamaze gusobanukirwa ingufu za kirimbuzi, bakora igisasu cya kirimbuzi. None ubu ngubu barakoresha ingufu za nucleaire mu bikorwa by'amajyambere. Twebwe se turi ese koko baraturusha ubwenge? Murabitekereza? Niba mutiyizera, igihe kirageze ngo mwisuzume, mwongere kwibakamo icyizere, mwemere yuko natwe dushoboye. Nanjye ndabyemera rwose. Igihugu cyema by'intambara kandi hari ibyo tugomba gukora. Kubirebana n'umutekano n'ubwirinzi hari inzego zibishinzwe ku rwego rw'ibiro bya perezida. Ibyo bindi bizakorwa mu buryo bwihariye. Icyo nifuza kubona abantu baza kumbwira bati dushobora gukora mu mahoteli, tuzabashyigikira. Abavuga bati dushobora gukora ifu ikoreshwa mu gukora amasasu, nabo tuzabashyigikira. Abavuga bati dushobora gukora ibisasu by'ibanze nka TNT n'ibindi bikoresho bikenerwa mu nganda z'igisirikare, nabo tuzabashyigikira. Icyo ni icyo igihugu gikeneye. Dushobora gukomeza gutyo. C'est de ça qu'on a besoin. On ne peut pas continuer 100 ans après, on ne peut pas fabriquer un seul avion. Même le moyeu d'un vélo, peut-être qu'on ne peut pas le faire. Hashize imyaka irenga 100 ariko kugeza ubu ntiturabasha gukora indege. Hari n'ibice byoroheje nk'uruziga rwo hagati rwa velo bishobora kuba bitarakorerwa iwacu. Ese ibyo birakwiye? Twahinduwe abantu bahora bagura ibyo abandi bakoze, kandi niko twatojwe gutekereza. Nyuma yuko wumva ngo abantu bavuga bati ntitwashobora gukora ibi cyangwa biriya, ugasanga barizezwa ko Afurika ntakishoboye. Oya, ntidukeneye amagambo menshi, cyo dukeneye n'umurimo. Iyo umuntu akora kandi akabona umwanya wo kwidagadura, nibyo biba byiza. Ariko ntabwo dushobora gukomeza ubuzima bwo kwidagadura gusa. Mureba amateleviziyo menshi yerekana gusa imbyino, urwenya n'imyidagaduro. Nta kibazo mfitanye n'abahanzi, ariko igihugu ntigishobora kubakira kuri ibyo gusa. Hari ibintu byinshi bizahinduka. Ntimuzatangazwe nimukanguka mugasanga hari imiyoboro imwe n'imwe ya televiziyo itakibaho cyangwa yarahinduriwe gahunda. Ibyo bizakorwa kugira ngo abantu bashishikarizwe gukora no guhanga. Natwe dushoboye gukora ibintu bifatika. Hashize imyaka ibihumbi dukora ibibumbano by'ibumba. None se kuki kugeza n'ubu amashami y'amaposeri, ibikoresho byo mu bwiherero n'ibindi bikozwe mu iseramiki byose bikomeza gutumizwa mu mahanga? Tugomba gufata ibintu nk'iby'ingenzi. Tugomba guhindura imitekerereze. Ikintu cya mbere ni ukwiyemeza. Iyo umuntu yizeye amenya yuko ashoboye. Niyo wagerageza gukora ikintu ugatsindwa, si iherezo ry'ubuzima. Ugomba kongera kugerageza no kwihangana. Ufite urugero rwa telefone, wayisenya ugashaka kumenya uko ikora, ikangirika, ntacyo bitwaye. Ejo uzongera ugerageze. Que ça se passe comme ça, en rien, mais c'est sérieux. J'invite donc la jeunesse à revoir beaucoup de choses. Et comme je l'ai dit la dernière fois quand j'avais rencontré, ndetse yewe ushobora no gusenya moto yawe ukayongera ukayiteranya kugira ngo wumve uko ikora.
niyo wasigarana ibice bimwe utabashije kubisubizaho ntibikwiye kuguca intege. Ni muri ubwo buryo umuntu yiga. Ndashishikariza urubyiruko kongera gusuzuma byinshi mu mibereho yarwo. Nk'uko nabivuze ubwo nahuraga n'abanyeshuri ku munsi w'indashyikirwa, nimureke guta igihe ku mbuga nkoranyambaga mukora ibintu bidafite umumaro. Hari imiyoboro yigisha siyansi, ikoranabuhanga n'uburyo bwo gukora ibikoresho bitandukanye, muyikurikirane. Hari Abahinde, Abanyapakistan n'abaturage n'ibindi bihugu barerekana uko bakora ibikoresho byoroheje bakabishyira ku mbuga nkoranyambaga. Mujye mubireba kugira ngo mwige uko mwabikora namwe hano iwanyu. Mureke kumara umwanya munini mureba imbyino gusa cyangwa mukigana imyidagaduro idafite ikimariye igihugu. Hari ababibashishikariza. Murebe n'ibyo ambasade zimwe na zimwe zikora, akenshi zihigira ibikorwa by'imyidagaduro kurusha ubushakashatsi. Nimugerageze kujyana umushinga wa siyanse, ikoranabuhanga cyangwa se ubuvumbuzi kuri zimwe muri izo ambasade mugamije kuwushyira mu bikorwa hano iwacu. Akenshi ntabwo bazawutera inkunga, ariko nimujya kubasaba inkunga y'ibikorwa by'imyidagaduro bazabibafashamo, hanyuma bavuge yuko bashyigikiye umuco wa Burkina Faso. Njye mbona ikihutirwa ari ikoranabuhanga n'ubumenyi. Umuco wacu tuzawiteza imbere ubwacu kandi tuwushakire n'ubushobozi. Ntabwo dukwiriye gutegereza yuko abandi baza kudutera inkunga kugira ngo turinde cyangwa se duteze imbere umuco wacu. Ibyo ni inshingano zacu. Niyo mpamvu mbashishikariza kugerageza ibyo ubwanyu. Mujyane imishinga yanyu y'ubuvumbuzi aho muyisabisha inkunga, murebe yuko yakirwa. Ndongera guhamagarira urubyiruko gukanguka. Twizeye no gushyira imbaraga mu bumenyi, ubushakashatsi n'ikoranabuhanga no guhanga udushya kugira ngo Afurika n'ibihugu byayo bigere mu iterambere rirambye. Voilà la symbiose que je veux à travers donc ce genre de forum. C'est ce qui peut nous aider. Je vois que la dame de Adipro, je sais pas si elle est là. Ndashishikariza abashakashatsi n'abahanga gushyira ubushobozi bwabo mu murimo wo gufasha abandi. Hari abantu batize amashuri menshi ariko bafite impano yo guhanga no kuvumbura ibintu bishya. Bashobora gukora ikintu ariko ntibamenye ibisobanuro bya siyansi cyangwa se ibigize ibyo bakoze. Aho rero niho mwebwe abashakashatsi mukenewe. Iyo rero abantu boherejwe ahiwanyu, mugomba kubafasha gusobanukirwa ibyo bavumbuye. Munabagaragarize ibigize ibyo bakoze, munabafashe kubinoza no guteza imbere ibyo bakoze igihe bibaye ngombwa. Ubu nibwo bufatanye nifuza ko bwavukira muri izi nama, nibwo buzadufasha kugera kuri iryo terambere. Il faut que chacun se parle pour qu'on puisse guérir. Il y a beaucoup de choses à faire. Pour ma part, nabonye umuyobozi wa sosiyete Adipro ari nawe muterankunga mukuru w'inama. Ubwo yasuraga uruganda rwabo, narabajije nti ese aba bakozi bakoresha izi mashini n'abanyamahanga? Turavuga ko dushaka guteza imbere inganda, ariko ugasanga ibintu byoroheje tugomba kubitumiza hanze. Hari igihe usura uruganda ugasanga hari uburyo bworoheje bwo gutwara ibicuruzwa bufite gusa za moteri z'amashanyarazi zibikoresha, ariko ugatumizwa mu mahanga. Ese natwe ntidushobora kuwukora? Twakagombye kureba uko ukoze tukabyigiraho tukawukorera iwacu. Ibyo ni ikibazo gikomeye tugomba gukemura. Tugomba kubiganiraho ngo tunabivugeho. Multimillionnaires et des grands patrons. Beaucoup de gens font cette erreur. Quand ils créent quelque chose, eh bien, premier marché de l'État, les prix sont à un certain niveau, on ne peut même pas. Parce que lui, il veut qu'à la première commande, ben écoutez, il part payer les... Ku ruhande rwanjye no muri uyu mwaka nzongera kugabanya amafaranga akoreshwa mu mikoreshereze isanzwe kugira ngo abashe gufasha urubyiruko ruhanga udushya mu gukora ibikoresho imbere mu gihugu. Nimwitegure rero, hari ibigo bizagabanyirizwamo ingengo y'imari y'imikorere, kuko ntacyo bimaze gutegura amahugurwa cyangwa inama nyinshi kandi n'ibikoresho bikoreshwa muri izo nama byose bitumijwe mu mahanga. Ndetse na mikoro tuvugiraho uyu munsi nayo ubwayo yatumijwe hanze. Intebe mwicayeho nazo zishobora kuba zaratumijwe mu mahanga aho gukorerwa iwacu. Ibi bigomba guhinduka kandi birashoboka.
la recherche et l'innovation. ndashaka no kugira inama abahanga n'abavumbuzi ntimukihutire gushaka kuba abakire cyane mukimara gukora ikintu cya mbere. hari abantu bakora ikintu gishya hanyuma isoko rya mbere rya leta rikaza bagashyiraho ibiciro bihanitse cyane kuko bahita bashaka kugura telefone zihenze cyangwa mbuye babikesha ubushobozi bw'igihugu. ntabwo bakwiye guhinduka umutungo wabo, bikwiye guhinduka umutungo wabo bwite gusa. mbere na mbere biba ari iby'igihugu, hanyuma rero hashobora gukorwa amasezerano hagati y'abavumbuzi. Être une puissance comme ce que notre père la révolution avait rêvé du Burkina Faso. C'est bien possible. C'est bien possible qu'on exploite nos ressources et être bien à l'aise. Vous partez à Dubaï, je ne sais où, vous êtes bien content. La Chine était en arrière, prenez 50 ans en arrière, ils étaient bien loin. Mais aujourd'hui, elle est venue dépasser tout le monde. C'est par le travail. Travaillons et après on se distrait. Mais il ne faut pas mettre la distraction en priorité. Donc je compte sur tout un chacun. Je vous souhaite un très bon forum, de très bonnes réflexions. Et j'ai demandé d'après les prix qui sont servis. nizeye yuko dushobora kongera kwizera ubwacu.